Ubusanzwe gare ya Rubavu iherereye hafi y'umupaka muto uhuza u Rwanda na Repubulika iharanira demokrasi ya Kongo. Ariko abashoferi b'imodoka zitwara abantu n'ibintu bakoresha iyo gare bavuga ko ari nto kandi ntigira ibyangombwa byose bikenerwa. Bakifuza ko hakubakwa indi gare nshya ijyanye n'igihe. Gare ni ntoya, hakenewe indi gare kuko nimba hariya kuri douane hari mozariti ko hakamo kwastere kamo natwegerane. Iyi modoka zibaye nyinshi, imodoka zibaho ziparika. Ufite imodoka nyinshi cyane, amajanse menshi atandukanye kandi nk'iyo nk'umupolisaje agasanga uhagaze ku ruhande mu cyapa ahita kwandikira amafaranga menshi 25 byinshi. Umuyobozi w'akareka Rubavu Habyarimana Gilbert avuga ko bateganya kubaka gare nshya aho yahoze inyakabungo ijyanye n'icyerekezo akareka ari kugana. Ni umushinga n'ubundi uri hano mu murenge wa Gisenyi uri inyakabungo nk'uko nari nanabivuze, ndetse habayeyo n'inama n'abaturage baturiye hariya mu nteko y'abaturage. Ni ukuvuga abo aho abatuye aho gare izagera nabo barabizi, abatazagerwaho nabo ubu barabizi. Nubwo ngo ubu ngubu habayeho rwose kuganira nabo, umushoramari yarabonetse, ntabwo ari ibintu noneho byenda gutinda, ahubwo ni ibintu nabyo bigiye guhita byihuta bigakorwa. Mu nama njyanama y'akareka Rubavu yateranye mu kwezi gushize kwa kabiri, yemeje ko sosiyete Jari Holding Investment Group ariyo bahaye isoko ryo kubaka iyo gare. Bemeranya ko mu gihe cy'imyaka ibiri ari bwo izaba yarangijwe kubakwa. Fredy Ruterana mu karere ka Rubavu.